Igihe nabyanikiye byanze kuma neza neza, mba nabisanjije, ahubwo banza byaranaboze we. Yesu we! Sha, umuntu yaje kunsura nzanira ibintu by'ibigori mbitetse. Uyu muntu umpamagaye ndi kwisanziriza ibigori ni aro ngo bimeze bite? Wari uhageze? Ni wa mushyitsi wadusuye. Kanze nkukingurire. Se nafunzira? Ni karibu. Yeah man. Bize bite? Sha, ni fresh man. Amakuru se y'imisi? Sha, twari dukumburanye. Umwaka mushya ba. Twese hamwe man. Ko ndabona warabyibushye man. Siko wahindutse? Amatama yabaye amabinga, byihorera wa muhungu we, dore nsigaye no ku isaha ya danje. Yewe, narapushutse, dore imyenda asigaye nambaye man. Urabibona. Kigali Nyine byaracanze. wararaburije man. Ariko uko bimeze kose ndashima Imana. Ah, Ni karibu, ni karibu. Hariya boro siko mbona hahindutse wakiriwe. Nta hantu dusigaye twibera. Urabona ari mu mujyi, ahantu hose uhareba, ariko Harahindutse pe. hahandi mu mikoki twavuye. Imana yahinduye amateka, urabona Ubibona. dusigaye tuba ku makaro, igikoni kimeze neza. Mbese nta kintu nashinze Imana. Ndabona ari neza, nta ribi. Ni neza, nta kibazo. Mm. Nyine waba wicaye hariya hari agatebe k'abashyitsi, nanjye nkaba ngutegurira akantu ko kurya. Ese sinkutunguye, muhungu wanjye? Oya, ibiryo by'abashyitsi bihora biteguye. Ariko nibyo wenda kuzura umushyitsi. Nari ndame nicaye. Ubundi ni ikimwemerera man. Ni karibu cyane. Ageze ngo ntari. Reka nze ngutegure. Gusa cyo ntiwigore, mvuye mu rugo hari akantu ufashe mvuye rwose. uriye? Mvuye hari akantu ufashe, ntibikugore rwose, muhungu wanjye. Reka nshake ukuntu mbigenza rwose. Ubu si usimugoyera. Ntabwo ngoye yewe, ni karibu, wiyumve mu ikaze. Nubizi se ko hano ari mu rugo? Sha, ni ukuri kw'Imana ndabizi, muhungu wanjye, dore imaze iminsi ntahagera pe. Nubwo imyaka yari myinshi, ariko hano ni mu rugo, nta kibazo. Kanze nuhwahwanye faster faster. Hajya ujya urya amavuta menshi? Sha, se wagize ngo njye nta n'ibintu by'amavuta buriya? Ntiwigore, reka kora ibintu biri aho ngaho, ntugire. Yes, nigore. Ntiwigore rwose. Oya yewe, reka nkugore. Ubundi ndabizi ko ibyo byakunaniye, ariko ibyo ndateka uyu munsi ibyo ugerageza urebe, sibyo? Rwose nta kibazo pe. Ugerageze urebe pe. Abandi se bari amahoro? Hari ibi. Mama ari aho ngaho n'abana? Wabyore wa muhungu, yagiye ibintu byakomeje kugorana, singerageza ndamuherukara. Natwe turi amahoro, ni ukuri.